Urugo rwiza ni ijuru rito. Mu rugo rwiza habamo guhitamo inshuti z'urugo. Izo ni za zindi zibagoboka, zikabagira inama, zikabafasha gukura mu rukundo. Izo ni za nshuti mwishimana iyo muri mu byiza, mukababarana muri mu bibazo. Iyo umwe mu bashakanye atangiye kwihugikana zimwe mu nshuti ze, inshuti itazwi burya aba yarenze umuhanda. Inshuti uhisha ni uko iba itagufasha mu byiza, ni uko ibikujyana mu mwijima. Itonde rero utazagwa mu ruzi urwita ikiziba, kuko muri iki gihe hari inshuti mbi zisenya ingo. Niba ugendana nazo zisezereho, kuko wahisemo kubaka urugo, hitamo n'inshuti mugendana maze urugo rwawe ruhore mu mahoro. Horana umugisha w'Imana, urakabaho.